aza kwivugishwaho ngo sinzi ngo nwe ngo Brianne ngo twaraturanye ngo ndakwemera ngo Brianne ngo yego urabona ngo ishiti yange ngo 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 twini eh ngo twini twini babiteka mu yihe safuri utwo turuze ko nyambana bakobwa do posting abakobwa bo ugi bavaho abakobwa bagira akantu kagaharo zango ndifotoreza uhande ibyo ngibyo nyine numuhago sabe nariye urikumva nanweye ndengeje hitsingi urambira ngo ndajya kwiniga ngo inda yanje ninini bitewe nibiyirimo sinwite uharimo umwana urikumva mu byukuri mba nanweye man Bananari. Severant. Rimbigoswa. Numunsi wabakundanye. Ehe. Uyiteguye ute DJ Brianne. Bagasangira, bakaryamana, bakarongora, bagaterana amada. Ehe. Niyo gahunda yo ku itariki 14. Ubu mba mbona utuntu jingana ngo ku itariki 14 indi zaba yinjiye. Njyewe Pius yagiye mu kiganiro. Abantu bategereje ngo ikintu nzabivugaho. Ariko mukunda hahiye koko. Urugomba kwari ukuri kuko na Pius yarangiye byaranarangiye kuko reka mbwire kuri ikintu cyambabaje kandi cyarambabaje pe tekereza ijambo rimwe ego lika store ni kuruyenzi reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza ukurikiza Isimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho muri hatandukanye ku isi ibintu ari amahoro niba mutameze neza kuri mwebwe bamwe na bamwe ndabifuriza gukomera ndabifuriza ibyiza nicaye kuri Galaxy Hotel ndi kumwe na DJ Brianne kona ka effect eh aka effect ngo ka Isimbi Isimbi TV umeze fresh DJ Brianne kuri guce yawe ndashima imana ubu ni fresh ewa ubwo narindimo ndatekereza yuko ubu ngubu ntazongera kugaruka mu kiganiro ntafite mix nzanye ubu none mfite umwanya uhagije wo gukora practice no kuzana amanani stop menshi ashoboka nani stop zanjye wazibona kuri audio mark niho ziri ubu ngubu kabisa guhera uyu munsi kuri YouTube ntago bijyaho kuri YouTube zibijyaho bahita babitaking down ariko kubera copyright nyine bahita bagufungira nagize umugisha nyine nanjye nta byuma mfite bihagije byo gukoreraho practice mfite imashini yonyine ariko nta controller ntago ndayibona ubwo rero naye nagize amahirwe hari umu DJ mugenzi wanjye nyine wari yanyemereye yuko nzajya gukora practice iwe wafite ibyuma bihagije yitwa DJ Brianne ni nawe ufite Brianne Foundation yes Fondation Brianne yo gufasha abana nka nyine nkanje tu abegenda wabivuyemo karafashwe oya nyine erega nanjye ndacyafashwa mbabarira ngwangwake nyine umuntu afasha ubushobozi bwe nyine wenda ubu nanjye harabumfasha ko nk'abo bana cyokoze ndanashimira n'Imana pe ubu ngubu ejo niba rejora ndumva aribwo bambwiye ko abanyeshuri bazajya kwiga ku itariki 22 abana bazajya ku ishuri ubu ngubu bagiye no kubona ubwishingizi ubwo ni mitweri urikumva kubera DJ Brianne cyane rwose mane nubwo abantu nyine bavuga ngo sometime ngo kubera iki ngo twaba muritse niki sabe nzabazana hano nibajya ku ishuri bambaye neza uniforme tuzabaherekeza umva hajya ababyeyi bemere kubaherekeza cyangwa muri nta kibazo tukabaherekeza banazana hano ariko ngari birenze bazadukora ikiganiro turi kumwe noneho urikumva urebe ukuntu baba nishimye kabisa ewana ubwo ngubwo rero ku itariki 22 bazajya ku ishuri nubwo muri no misi yego biracyagoranye ku bintu bigerekeranye wenda n'imirire se hago nyine baba babibona nkuko bagakwiye kubibona nk'abana ariko barabibona kapo aracyari birise shaka po se sakiri birira ko narabo n'umusimbura uratse maze kaparacyari biri ehe umuhanzi numwe ku rukumbi ehe umuhanzi ni icyamamare icyamamare harundi se munyakazi itahi wacu ni ukibaye uje gukina niyo kuri tofa na ni bisa ni umva ni uko tofa store ngiye batazanagira ejo bundi hari umupira wigeze kuzana mu kiganiro mwiza urimo utuntu tumeze nka Louis Vuitton ni Dior
Nagiye kubona mbona Kadafi wo kwa Rocky na wawuzanya hano mu kiganiro. Ariko wawubonye nyuma y'uwanje. Abafana batari ku mupira kwa wa Brianne. Uyu nguyu urage. Ariko ifana na ryo mu buzima. Umva ati umupira no wa Brianne twebwe turawuze. Ibaze. Oya nyine ngene nabivuze namwe n'undu zawambara. Eh warandabivuze. Kadafi barawumanukanye. Ubwo nyine Kadafi nyine Kadafi nini ga yanjye ariko. Brianne urukweto noneho cameraman nta kintu yarenza bya bindi barobere biha byo kuvanga urumva ngo ubu noneho hari ubugambo ufite ngo nwe ubu noneho hari ubugambo ufite bwo kuvuga Robert wowe wirirwa ugenda ngo ngo catch ngo ni iki ngo nwe oya ariko nundi mutipe wazingurishije ariko ngira ngo bazikura kwa tofu sukariwe mu nzu ufite tofu wundi nanye narahinjye nahajyanye na Bruce Melody warabibonye man eh nako eh sorry ngogwe umva oya ne si ambika ni cyama marese kandi dusatira se Valentin nari nkwise man umva umwa ubundi umwenda ugomba kuza urukumva uca kwa tofa uca kwa tofa ugakurikiza ahandi umva ubugomba guhita ujya mu bantu babiri bonyine ni kwa Melody no kwa Brianne nago umva kina bitinda urana ngo mbigaruka bakadafi bakabyambara nyuma mvuze ngo iki baje batwarangije twatambo ubwo rero inama nabagira nuko bagenda tofa akaba ari uzaje bambika mana tofa agira ibintu byiza bya fresh kandi tofa nyine urumva ni wa muntu kugurisha nibintu aneze nyine kumugurira urwumva biraruhura tu kumugurira biraruhura biraruhura wala niyo udafite ibiceri urabijyana wabibona okay na pupa yibicara afite ntanda ntanda tofa nasanze ntari birye ni mpamvu ngiye kumutwika akorera muri ariya downtown hafi ya ujyaga donc ni muri ya etage hera yego yes Brianne none ndabona wishyizeho imbunda aka 47 walaye bakangutiyeho nijoro wakubiseho aka 47 ntago barayirangiza ntago barayinoza hari ibindi bigambo bigomba kujya nyine bya mind your business ari kere kugura ahantu hamwe turebe yewe tata iki kibunda nyine ukize himbunda ntago ariko yagenda gutya yonyine ntabwo nyine yagenda yonyine abagomba kujya amagambo ababwira ati mumenye izanyu nanjye menye izanyu ndi Brianne take off AK 47 kukuguru ubivuze ko nyine kabaye kavaho kavaho wahita ubirangiza uhita wiha umwanzi ariko Brianne njya mbona kenshi posting imbunda none ndabona wayishushanyije nkunda gani byatari nyine imbunda impamvu yanyikunda mana mbona ari akantu gakemura ibibazo vuba cyane ntagakoresha mbona ari agakoresho gato kandi gakemura utuntu vuba urikumva ibintu byo kuvuga ngo nkwe ngo gutinza umuntu umubwira ubuntu bwinshi umusubirishamo ngo nkwe mbona ari akantu ewana abantu batunze imbunda ubona ari agakinisha abantu batunze imbunda bubaho ariko igihugu cyacu cyemerera abantu kuzitunga iyo ugaragaje impamvu zifatika ubu si umwanya wavuga ngo ikinisha arahiye koko ubu mwanya navuga ngo impamvu itumye nshaka imbunda ntabwo ngiye wajya kuvuga muri ejo ntayo ntayo rwose imana ishimwe ko nta n'abaturage nyine baba babyemera ko abanyarwanda ikintu cyo maje kubona sabe ntago ari bose ariko hafi ya bose ntago ari abana beza urumva ikintu kibi urumva kankubwire ikintu maje kubona ikintu kibi bagitindaho cyane ariko ikintu cyiza ni nk'umuyaga ubu nk'ubu duhise tubwegeranira kuri Brianne Foundation bahita bavuga ngo atunga urumva ngo Brianne ntiyatwitse ariko iyo babonye inkuru ya Dj Pius na Dj Brianne haraka ejo nakubonye kuri live ya Instagram ibihumbi abantu magana angahe hafi igihumbi bakurikiye live urikumva hahita haka ni ukuvuga ngo ari abantu saa sita z'ijoro byari mu ijoro cyane njyewe nkora live saa sita z'ijoro nibwo mba ngira ngo n'imbeba zose zifite ubumega bw'ijana zijyeho n'imbeba zijyeho nazo zindagadure erega urabona imbeba hari ukuntu ziza mu rugo ubundi iyo mudatetse iyo abantu badafite ibiryo ntabwo imbeba zahagera ariko iyo hari ikiryo zirikaraga zikikaraga muri sare ya jimu wasangamo imbeba wayikurahise ubwo rero impamvu saa sita bagira ngo nazo zikarage tu zibona amakuru urikumva izishishura izifata utuntu nivugiye zikajya kudukoramo utundi tuntu ariko kuki muteye mana urumva rero inkuru mbi mu bantu sinzi impamvu ariko ngiye mbona ari hano mu Rwanda abantu inkuru mbi urikumva mbega bayuririraho hagashya mbega abantu bagashishikara ariko inkuru nziza nko kuza kubabwira ngo mugende kureba nani stop zanjye kuri audio mark
ninde subibona ariko niba muri kiganiro ngo eh ngo hahiye ngo none ngo nabimenye ibyo yamuvuzo ngarahita yigira ibintu ibyo nibiki buri areka mbanze nje kuri imbunda nabo nyi posting kuri status yawe ni mugoroba ngiye nahise nikanga navuze niki oya njewe navanyemo rinete gato yakoya ndebe nibi byo mbona rebe oya na nta birenze gusa nje mu okay nkunda gan noneho impamvu nayishyize nuko itararangira yero gusobanura atatu itararangira birango hari amagambo yanda agomba kujyaho ariyo mbere yuko ubonye iyo mbunda nayo magambo kayareba uzajya uhita ufunga ikintu bita umunwa no gufunga umudomo no kuvuga ngo menye ibya kandi koko sabe ni ibintu byoroshye ari negaho ngo yarakana yakoze ngo kitwa ngo mind your business ni naryo jambo rya ejo bari bagiye kuri kera sinzi kubona n'ubwo bya sibitse fresh niryo jambo ritangira kuri no murongo wa mbere mind your business. Own business sibyo aho kandi gaho ngaire niko ani arakagira cyane kubira abantu menye ibyawe ibi nta muntu udafite ibibazo sibyo ufite ibibazo byanjye bingana nuko ngana ufite ibibazo bya bingana nuko ngana urukumva ntago Imana iguhereza n'ikigeragezo utabasha nyine kwivanamo tu Imana igira uko ibigenza ukabivamo niyo mpamvu urajya kurira ku bya Dj Brianne buriya ngenzuye nasanga ibyawe warabikemuye neza biri perfect oya naho bya biri perfect bihe nta muntu uri perfect kuri iyi urukumva rero bya Brianne ni bya Brianne muwa mugomba kureka umuntu akaruhanize nawe ukaruhanizawe wishinze ibyanjye wayatam ngo kwera ko nashyizeho gani nawe uratogose ngo gani uzi impamvu nayishyizeho wowe inspiration yayikuye hehe mani njyewe nakubwiye ngo uko njyewe mbifata ntabwo nyenzi ngo by'abandi ngo niki niki njye mbona gani ari akantu gato kandi gakemura ibintu vuba kuri njyewe nyine tu ubwo nuko mbitekereza abandi bafite ubusobanuro bwayo wenda n'abafite impamvu bazitunze cyangwa se banazikoresha wenda se sometime nk'abasirikare baba bafite impamvu barenze umutekano eh baba barenze iki umutekano eh niyo mpamvu bazifite iyo uzanye icwanga riremere ni rimwe eh ndarya kabi eh kubera kuba wagoranye imana niyo mpamvu rero nawe ugomba kumenya izawe na Brianne ngamenya izanjye ibyo ni byawe tukiri kuri abasirikare bubahe abasirikare bubahe ubu noneho akamashini gakoraho tatu kari mu ntoki uragafite umva ehe ariko ikofi ariko roba nyerekane na zira tatu yewe data ubu umuntu ushaka gukuraho tatu oya buriya buretse uraje turaje tukagereho ku mubiri wawe ndabona ahantu ataragera tatu araho ntabona gusa oya abantu busaho zira ni nyene niho hasigaye hano ziruzuye hariya mu ntege ziruzuye zituzura se no kuvuga ngo nge nkunda tatu mugero nge nkunda tatu ngomba no kuzishyiraho none zisabe nzazishyiraho napfuye ubu ndi kwimagina wambaye nka kamini tatu arizo zigaragaramo hano none se nza umva tatu nzayishyiraho nabwegetse ntabwo bishoboka umunsi namanitse keci nibwo nzashaka gushyiraho tatu ntiyanafata ntabwo byavamo ubu rero mu gihe nyiriho ngihumeka mvuze ngo iki niba ari tatu ni tatu ubwo mu gitondo irabyuka yageze ku mubiri wanjye nibyo ngibyo mpamvu ufite akamashini kazikuraho aha ako rero ingi ni yayindi bagira bajombagura udushinge cyangwa ni yayindi bashushanyije oya sabye by'inshinge ni ibiki na akamashini kazishyiraho neza n'ukwandika ntabwo bigoye ntibindi barandika ariko tuba ari udushinge dututu udushinge twikiza ni kwa muganga naga nyine guha ko sabe hatatugira nubishaka uzabibona gusa ikintu cyo bashaka kubwira abantu nuko tatu ubu noneho zivaho hari abantu bafite imitwaro ya tatu pe baba bavuga ati noneho se mana yanjye ugasanga yari ikoroze byatari kubera tatu tatu ubu tuvugana ivaho neza n'umuti ugasigaho tatu ikagenda pe ikavaho burundu ariko iko reka ni umva kugira ngo kuriraho ko kandi abenshi ajya ishyiraho ngo hari tafu tunashyizeho ngo y'umukobwa cyangwa y'umuhungu twakundana gati tujye tuvugisha ko urajya kwiyandika izina ry'umukobwa man abantu turagoye reka nkubwire sabe abantu turagoye yashyizeho izina ry'umukobwa wakundanaga urangije arana mukatira ngahibaze reka mbabwize ukuri iyi si turiho iragoye uyu munsi babimeze gutyo ubona iyo rero abantu bari gukundana wumva mutazatandukana ariko abantu ntibajya buri ibintu bapfa urajya kwiyandika izina sibyo ry'umuntu okay simbizi kuko nanjye mbonye umuntu unyiyandikaho wenda bishaka kunshimisha ariko akaba afite impamvu abyanditseho icyambere cyo iyandikeho umuntu ariko uba uvuga ati sinzigera nicuza impamvu ubwo nuvuga ngo nituratandukana nzajya mvuga ati wenda hari ibyiza n'urwibutso ni nayo mpamvu njye nshyiraho hari umuntu wakwiyandikaho Brian ukamwishushanyaho ku mubiri wawe umwana wanjye oya nyine wo nguwo wenda uramufite twarabitweretse umuntu nakwiyandikaho ukamwiyandikaho ukavuga ngo ni boyfriend sabe njyewe ubwo nyine
Nakwandikaho boyfriend ku mubiri. Baba data we ubwo yaba yampaye iki? Urukundo. Hasa urukundo barutanga gute? Nta muntu uraruha se? Nawe wararutanze. Njyewe yego mfite umuntu dukundana pe nikundira. Data we harahi hahiriye rimwe. Oba njyewe mani nifite umuntu dukundana. Eh. Ariko nyine nta n'umuntu muzi hano nyeneye kazamenyekana. Eh. Uwanjye kugita icyanjye. Kwabirangije tubiseze. Eh. Urikumva nizo zaba baby nyine tu. Ariko reka nkubwize ukuri ibi oya. Ehe. DJ Brianne kuki iyo misatsi wayisizemo amarangi ruhande rumwe gutya nenye zanje? Oya. Ruhande rumwe gutya. Cyangwa ndebe ibinde. Oya urumva nari mfite mudusuko nabihambuye rero nari nashyizemo tentire. Okay. Koko nari maze igihe mfite umusatsi w'umukara basuka. Ni umusatsi wanjye ari abantu bajya bagira ngo ni plante ni tentire nashyizeho. Kandi uyu ni umusatsi wawe. Ni umusatsi wawe. Nziko ufite imisatsi myiza wane. Erega mani kubera Imana. Oya ni myiza pe. Ni myiza. Ya ni ngo nkwenga urumva ngo. Ngo urabana ngo ni tentire irimo. Ni umusatsi wa Brianne ntabwo ari. Hari umupapa utera ushyiramo amatentire ewa na bya fresh pe. Abantu bitabacira umusatsi arabona ngo ngutwikira ariko yitwa Papa Arnaud nago nzi ukuntu saro ye yitwa okay mukanya twarimo turi aba Miss Rwanda hano uvuga uti se nkubaza ntese Bria wakubaza mu kiganiro impamvu tugeze bitabira Miss Rwanda imyaka warabijuje yo kujyamo amashuri warayarangije ya secondaire bya bindi basaba ubwiza ubumenyi kuki tugeze kujya muri Miss Rwanda kuva yatangira umukobwa reka mere muri 2009 kugize ngo naho umukobwa nsanze aha rewe kuntangana paka ubanza no munda yiwahafata ukawahwanya eh tai française eh tai française koko akazabe uzi kubushaka kuzankotoza ubuko ndibaje na Brianne arimara nawe nyine oya mbabaro ndebeje bibi yewe data we cyokoza abanyamagara ntararenga hehe Njema mbona ibintu bya mari biranyire ni no guhaga niki niki babavuze ibiceri bafite ibiceri nyere byo gupfusha ubusatu urikumva nyine ba ako nibyo imyidagaduro babagomba kunezeza abantu nyine babereke niki babahesho ariko sibiranibye ntago wajyamo ntago ugize igira inzozi zo kuba Miss Rwanda njyewe Brianne gateka ngiye Brianne ngo njya mu biki kumara iki kuba nyampinga wa Rwanda donc ngo bimara iki uhagarariye abandi ndi nyampinga ku giti cyanjye ibyo birabaye biranahagije njyewe ubuze ninde wantu reba iyi nda mbabarira umbwize ukuri ubu ninde muntu wakiyandagaza ngo agiye kubona bagiye bakunze abandi bakobwa bifotoza bahishinda ndoretse kuki oya uretse ukira aho nga abandi bakobwa bifotoza bazimize ngo nuko yimira kandi we ku mafoto mbabona uri iyi niga nyine nta bintu byinshi oya mani njyewe none se wonyine petit mitsingimwe zonyine ubwazi cyari umuntu wo muri Amerika twahuriye hano kuri hotel arambwira ati uzanyereke Brianne mpure nawe yawe giye muhe mitsingi burya zabaho mu buzima bwe yishimye yego ni ukuri kw'Imana none se shasa be ari he ari ndoreze ko ejo nyine wari wagiye gusura mama ntago byashobotse ko oya nakundi ngo nyine si ibyanjye ubwo ntago byari izo siza ikintu kitari cyane kiba ari cyawe ngo ari cyawe pe nta no guhatiriza none se ibintu byinda we ntago bigutera complex bya ndako bwo bavuga ngo ndifotoza ngo ndifotoreza ibyo ngibyo nyine ni umuhago sabe nariye urikumva nanyweye ndengeje hitsingi urambira ngo ndajya kwiniga ngo ndifotoza wahishira inda yanjye ni nini bitewe n'ibiyirimo sintwite uhari mu mwana
urukumva mu byukuri mba nanyweye mana mba nanari mugero nari ndiyicisha inzara kweri ngo njya kunigana n'inda ngo ni iki n'iki yewe n'ibyo regime we n'ubyo bigira ngo n'ibyo bigira nabigira nyine bitewe n'impamvu usurabana naranagabanutse sanaba nkubeshye neza ngo weshe ngwaragabanutse arababaye we ukuru mane nari maze iminsi nikoresha ku sport gato nato ariko sabe nge na mane ibiri usibye ko ngewe ntakunda no kunanuka nago ngunda kunanuka pe urukumva nange byarananiye sabe nge igihe kizagera igihe kizagera ibyo biryo ntibiboneke nzananuka rega mane bidahari nananuka ariko mugiye nkibibona mugiye nyibona peti mitsingi ndajya ariko gigira gigizwa n'iki kimana iba yabishimye ngiye winzara kwiryana ndakuza urukumva ubwo rero mugi shumi yange mfasha tubyihorere aha DJ Brianne ejo mwende nabonye live yawe niyo nahereyeho nabonye live yawe abantu ewa nabafana cyakoze ufite abafana nari nabipostinze kuri Instagram ufite abafana pe haha ndakantu gato kuri Brianne gasigaye kaba bakababaje bajye banakurwanirira ishyaka n'izo mix zawe bagende bazumve bazihererekanye cyangwa se ibyo ngibyo barabikoze nyine Brianne atwika umuntu arajya ahubwo rero ubu ngubu gahunda n'imwe kuko nsigaye mbona kuri live hari abantu benshi wazajya ukora live ndi no gucuranga sometime urimwe umuntu akabaganiriza ubundi agacuranga ubundi ukabacuranga nibyo nibyo ariko bashobora kubakunda umunwa wawe barakunda umunwa wanjye none ikintu kimbabaza ntabwo ukizi ibyiza se ko narigera mbona bitambara ibeshya azamo akantu k'akabifu gusa Allahu akibaru ubwo igihe mu minsi ishize nari mfitanye mbona nta nubwo ari ibibazo reka mbabwize ukuri ubu kugeza ku munota urikumva kugeza ku munota nge nta kibazo mfitanye na Pius nta n'ikibazo cyari gihari ariko rero basabe nge reka nkubwire iminsi yose naje mu kiganiro byari binaniye kuza ngo mvuge ngo Pius bimeze gutya na gutya mfite umunwa kandi urukumva hari umunwa uracyaye yee nari no kubivuga ngiye mana ariko noneho reka mbwire ikintu cyantangaje ngewe Pius yagiye mu kiganiro abantu bategereje ngo ikintu nzabivugaho ariko mukunda hahiye koko urukumva ngewe byari mu kiganiro kambwire ikintu wenda cyambabaje pe sibyo Pius yagiye mu kiganiro ngiye bamamagaye ntabwo bamamagaye bahita bambwira yuko ndi live bari kumamagara nyine ibikigo bafite ikiganiro kiri live yurana no kwacagenze sinonona ikintu cyanambabaje cyanatumye wenda ranavuga nawe kuko abantu benshi baramwe ngo navuze nabi ngo mvugana ngo ubushizi bw'isoni ngo nashize isoni kuri Pius ibyo nabibonye muri commentaire ariko mbibona ntarareba cyakiganiye rero ikintu nge cyanangaje nge bamamagaye nyine nge nibereye muzange nta muntu utigirira imishi ya SAB wari muzabona umuntu w'umuntu wibyukira nyine yibereye muri stress ziwe nawe ugahita umuzana ibindi bintu ngo nkwe urukumva nanjye nyine baramamagaye urikumva umunwa nabi pe navuze nabi ko navuganye n'umujinye bitari binakwiye none mpamvu uvuga ngo ntabwo byari bikwiye nge nyuma nge bampaye link njya kureba muri commentaire zanga ifana ryantutse koko mwangu ugira umunwa ngaye mashakaga ngo wanshinzi we ugishira isoni ndavuga se abantu ko ari kunuka kandi aribo bamamagaye ngewe bari kunukira njya gutangira ikiganiro kambwira ikintu cyambabaje suko ibyavugwaga atari ukuri kwari ukuri kuko na Pius yarangije byaranarangiye kuko reka mbwire kuri ikintu cyambabaje kandi cyarambabaje pe narebye ikiganiro Pius yakoranye na Yago nsanga mu bintu byazinduye DJ Pius mu by'ukuri nta kibazo cyawe kirimo ntabe na kimwe pe baguhamagaye bati kuko bamwa yagiye kwikorera ikiganiro bagiye kuvuga ngo ku bintu ngo bya ready nibyo bintu Pius yaragiye kwikoreramo ikiganiro kuri anniversaire ya ready yego bigezemo hagati baramucanga bababazanyemo Brianne kuko hari n'ahantu yavuze ko ngo yari yamubujije narabyumvise ubwo nagiye kuri ikiganiro kubera ko nabonye abantu barimo barantukinga byataye nsanga Pius yari afite ikiganiro cya radio kidafite aho gihuriye n'ibibazo na DJ Brianne habe namba bigezemo hagati baba bamuzanye mu kiganiro cyanjye baramamagara agerageza no kumubwira ati wihamagara Brianne baranga bakora iki baraguhamagara baramamagara ikintu cyambabaje narebye nyine ukuntu ndi kuvuga ukuntu Pius nyine yari ameze mana mbona nakabije nyine yicecekeye ayo maravuga ku muvandimwe we radio ndavuga si uko ko nk'ubu ngubu kweri bahamamagariraga iki bahamamagaye nanjye nibereye mu zanjye nyine na juice byatari urumva wifitiye n'udushiya mbabazwa n'ukuntu atari wa muntu wari wazindutse avuga ati ngiye nje gutokinga kuri DJ Brianne nawe yego nyine bamugejejeho aratangira nyine ngo reva ngo nkwe
Ugoce inze umva inzira ijya ubwijuru icaye ari uririmbo nari mucaho nyine ariko ngiye kuri kurundi ruhande rwe ariko niba nibaje rero inzira ijya mwijuru cyo kwa Brianne rero gahibaze we data we nta mana hari ibintu imana yagiye inzira ijya mwijuru iya bica kwa Brianne ari ibintu imana yagiye ikora ubundi kandi bizuko bigomba gukora uriko masabe ikintu cyambabaje n'ukuntu mbega nabaye nk'umusagariye bitewe nuko sicyo kiganiro cyamuzinduye mbeganye nabonye ikiganiro mbona byaranamubabaje pe bitewe n'ukuntu nyine bamuhinduriye bamuzanye mbega muri angla tararimo nawe nyine bituma nyine avuga ibintu nyine biriya byo kwigisha ngo revo ngo ngukingo na revo ndiho gese revo ndo kicimishije uzukuru mbona ndenze utarenga narenga se sabe ngerega ngo ngizukuye nge rero ibi bintu byo kwanga ubustari nye sinjya mbigenderamo niyo mpamvu nge ahantu ngeza mbonumva ari hejuru koko mbonumva hejuru sana ibi byo kumbwira ngo revo none se ningira nimara imyaka nk'iyamaze muri game nzaba meze gute nzaba ndenze fo birenze byataye niyo mpamvu rero none ho narayivu yawe nawe warayitse none nge impamvu nagiye live nari ntararebe ikiganiro yakoze urubara nange ifite imijinya n'iki byose kuko nange mfite amarikodi y'uwo mutipe witwa Dj Cisco uriya mwana ameze nkaho unyerewe sinzi ikibazo afite urukumva ariko nubundi umuntu uhora saba yakubufasha nizo zabo nizo ubu ngubu nge nafashe umwanzuro kuva bira bintu byarangiye mani nahise mfata umwanzuro ko nta n'umuntu uzongera kumbwira ngo mube bitanu mbimuye kandi sabe nge nari umuntu ushobora kumpamagara ukambwira ati Brianne wampaye na bitanu ko nakubiswe sibyo kandi mu by'ukuri impamvu nge nari narabizanye mu banyamakuru oya ntuzacike intege kubera yuko nawe ufite fondasiyo kandi agukeneye abaparitene ariko ngewe gufasha umuntu hari umuntu mani ubusubu gufasha umuntu bwacyanga imana iba yabyanditse ibyo bintu bya Pius rero nuko nabibonye nyuma ariko byarakemutse nta nyina oya gukemuka byarakemutse ahubwo abantu bo nyine bafite ukuntu bajajinga ibintu nyine baba bahahiye nabonye ubunyamakuru bwa fake fake ubu TV bucano bw'ubufu buguma bumba sango none se ngo Dj Pius ambwani Dj Pius mbahe nimero ye kuko nyigira sibyo murambaza kwera ko ubona ko Dj Pius nta makuru yabaha Dj Pius aratuje ntavuga amagambo menshi rero koko ubona ko ngiye ngo ngire umunwa uri kumva urambaza iki urambaza kubya Dj Pius ko mwabonye ikiganiro mu by'ukuri kandi nabibonye ko ngiye buriya narabibonye ngiye si nkubeshye nyagasani ntaza kunyereka warakaye kabisa mani narebye ikintu bituma ufana ndavuga ni umwifana rya Pius rimfashe njyanigana ifura ndavuga ni umwarimu nk'umufana uvuga tekaka ngufashe ka Brianne ibintu nangakorera ariko mu by'ukuri mani sabe si uko nteye pe siko neye ariko ngenda nagaya ndanabigaya kuba yari yaranababujije kumpamagara bakampamagara nanjye bakampamagara batananteguje wenda ngo menye ukuntu bati mukanya turaguhamagara none icyambabaje iyo nkiza kumenya ko yagiye kwivugira ibintu bya ready mu by'ukuri nge sene no ariko uza wacishije make ariko none numvishe ukuntu se mpamagara ndavuga ye kumbi giye ibintu naranze kujya kwivugira ubone none niba babivuze kumbi na Pius nawe ntago ibyo byari byamuzinduye kashi ngo yahise bazigukubita kuri mama nta hantu batoragura rega amafaranga nta hantu nziba yatora abantu bivugishwa ngubwo se ngo ibihumbi icumi ngo ibihumbi icumi ari igiti bimeraho ibihumbi icumi ari umuntu uvuga ubu bugambo bakabimuha wenda nge ushobora no kubima kuko anavuze hari ahantu muzi umuntu yicara bakamuha ibihumbi icumi hano ubwo byari byo kumuha wayatoragwe se sibyo ariko nyine mana ibi bintu byabaye byarabaye abantu benshi mbona bashyushye koko bahindaganya abapostinga barapostinga ubwo rero ngo bari bazi ko ngo Brianne ngo ndibuze nanjye ngo ngahita mpindagana ngo harahiye ko umva ndi umwere mu mutima wanjye ubu nta kibazo mfite kuri Dj Pius nk'uko yabivuze amaze imyaka myinshi muri no game n'abafana ba Dj Pius rwose samahani ariko nawe urabafite ngewe abanjye umva nabo reka rero nkubwire ntago nkeneye ngo hengo hejuru aha ndi urikumva meze nk'icyana cy'inyoni nta kibazo mfite ubwo abankunda nimwe nyine nimwe imana yagenewe ko munkunda abanyanga namwe mwubika inda ku isima mushaka ahantu mu ruhande ibyo bibazo byanyu kandi abantu banyanga ni abakene nta biceri bafite ni abantu bameze nka kapobiri kapusa yanyanga kapusa ureba reka mubwire abantu b'abakaporega iyo umuntu yakosheje sabe buriya iyo umuntu yakosheje uramuhamagara ukamubwira ati aha ntabwo ari fureshi
kugira ngo n'ikindi giye ubu ngo uzi ibintu ngiye byagera pasi ikintu byanyigishije ubu byaranyigishije ewana ubu hari utumyire nagiye nkuramo kandi koko ni byiza kugira ngo ikibazo kibe kugira ngo tubashe no gukuramo nyine n'ibisubizo n'amasomo byaranyigishije pe kandi mu byukuri nge ndumuntu simbanga amasimbana nabi ndetse n'Imana imbabare kuko ngiye buriyo mfitanye n'umuntu ikibazo nange ntago sintuza pe biranambabaza kuko mbayeho numva nta muntu umwe mfitanye nawe ikibazo Pius donc wamusabye imbabazi cyangwa byahise birangira gutyo gusa gukubisa yawe. Ese reka nkubaze. Nari kumusaba imbabazi namugize. Nyine ngo kongo. Ikintu wenda nari kuvuga ngo ngiye kumusabira imbabazi. Nabwo kandi naga ari ngiye wakazimusabye. Ni yago wakazimusabye kuko ariko nabonye nayo ari nazimusabye. Kuko ya mbega yamamagaye. Wenda ngiye kintu navuga nuko wenda navuganye langage nyine y'umwuka mwishi kandi we yaratuje pe. Yego. Sibyo. Naho ubundi ndamusaba imbabazi namugize. Nakosa namukoreye ikintu nemera ikintu nemera nakoze habayemo kutugonganisha nge nawe ahubwo bansaba imbabazi ngaho gute bamamagara gutyo ayiriye rimwe ariko nyine ngewe ako nta mutima mubi Pius nta mutima mubagira oya n'abafana be n'ukuri ko Imana abafana be nyine narabibonye ko bandakariye ariko n'ukuri ko Imana nari impamvu zo kundakarira sibyo kuko sinari narabyifuje kubivuga mbere ubwo umuntu wabizanya ahubwo sinzi wende icyo yaragamije sinabitindaho gusa Pius nyine nka beach money gang tuzaremera 1k After 1K entertainment nyina yoboye beach money gang man beach money gang ngweke ubwo ni BM BMG BMG yes BMG rwose niba byifuza babishaka tuzabaremera twe turabana mu bakire urukumva ko tutacyabara mu mpira w'umwana mu bakire nubwo nyine mba nahinduye tu nejo na ugwamo wagiye kwa tofaka bita kandi ubwo rwo kuba ko twebwe turabana mu bakire niyo mpamvu bano mu bakire na bifuma ngiye birambabaza no kuri mfitanye n'umuntu ikibazo ibaze kuri umwana wo mu bakire ukagira na bifuma wigaragura muri mayonnaise wiga wallahi koko nabuzije ndajya kugirana ikibazo n'umuntu nabuzije nariye mayonnaise ketchup urukumva nanyweye petit mitsingi urukumva sometime nkanikaraga karikeri koko ndagira na bifu n'umunyarwanda w'abandi mufite mumbabarire mwabantu mwe nta bibazo mfitanye namwe rwose kandi nanjye ubu ndera ku mutima Brian hari fondation ufite niyo nshaka ko nkubazaho gatoya wavuze uti abanyeshuri bagiye kujya ku ishuri itariki 22 n'ebyiri we ni nko ku wa mbere ngira ngo no ku wa mbere niba ntibeye ejo hari ku itariki 8 oya aracyarimo iminsi ubwo none urashaka kukubaza bafite iki buri kintu cyose kuko ngira ngo niwe bareberera wenda n'abantu bagusupportinga cyangwa se abafatanya ibikorwa bawe tubwire muri make ufite abanyeshuri bangahe bazagenda ku wa mbere bafite ibikenewe cyangwa uracyakeneye support hanyuma noneho kapobiri bumukupye gatoye hanyuma noneho ndaza gutanga nimero yawe kuri public yego kuko abantu babambira ngo urumva ngo Brian ndayitanga hano okay, hano reka mbanze mvuge ku kintu kerekeranye n'amafaranga abantu nyine ntaga abantu bose tubyumva kimwe sabe hari umuntu uvuga ati se ngiyewe wenda narafashe nagiye mbona abantu benshi bafite ibyo bibazo ugasanga hari abantu yagiye afasha wenda biciye kuri Brian ariko ntibigere kuwo ari gufasha sibyo abo bantu bashaka kubamara impungenge dushaka gukora website y'abo bana tugashyiraho na numero de compte ku buryo umuntu atanga amafaranga yavuga ati aya mafaranga agezeye usibye ko ngiyewe no kuyama n'ubundi ibi bintu njya kubitangira nta muntu nigeze nsaba ubufasha nabitangiye igitekerezo cyanjye yego bitangira mbafasha ku bicere byanjye bikeya nifitiye mu bushobozi bwanjye bukeya urukumva niyo mpamvu sinabarya barabana babayeho mu muhanda nkuko nanjye nabayeho mu muhanda mbega nzi uburibwe bwabo niyo mpamvu nge sinabarya sibyo nta muraro ry'umurara ntago bibaho ntago narya barara bagenzi banjye ntago bishoboka none rero barabana ubu ngubu abana umunani babonye ubufasha bazajya mu ishuri donc ubufasha burahari nta ndwara uvuga ngo burahari twaranabandikishije donc minerivare yaratanzwe nta ndwara y'iminerivare y'igihembwe y'umwaka wose inka yanjye urukumva buriya fata centi umva byatari sibyo abantu bavuga ngo abana ngo tuba twaje kubamurika nonese iyo umuntu atabamurika nonese abamuritse bajya ku ishuri gute none ku ishuri gute none sabe ntago abo bana ubundi ni abana bagera muri 20 na none hari umuntu uzakavuga ati njyewe
nishingiye umwe akaba yamurihira mu byukuri umva ko aba bana baracyari bakepe umunani bo ndashimira imana kuwa mbere bazamanuka kuwa mbere nza umva bazaba bambaye uniforme bafite inkweto nziza nta mwana urimo wambaye inkweto musi yumva 20 mutazanagira ngo urukumva ibi ngiye mujya gufasha umuntu sabe njya mbivuga niba ugiye gufasha umuntu mufashe pe niba ari cyane ugiye kureba mu kabati k'imyenda yawe urebe urebe n'ibishaje umwana wawe inkweto ya 2025 umwana wabandi ujye kumwambika inkweto y'2600 n'imana n'izakubabarira nta mwana n'umwe urimo wambaye inkweto uri munsi ya 20 kandi rw'ishuri gusa bafite inkweto bafite amakaye ari abantu bagiye bitanga amakaye imana ibaho umugisha abana umunani kuwa mbere bose muri uniforme basa neza bazajya kushira nta kibazo bafite amamarete none abo bandi ntago barabona ufasha sabe nanjye nta kazi mfite kanyishyura ku kwezi ku buryo navuga ati aba bana nzabisha niyo mpamvu ntanga nimero yawe hano hasi wabishaka utabishaka abantu baze kugira ko bagera yego sibyo sabe mbaye mfite akazi ku kwezi ngiyewe nukuri nabikora kuko bindimo kandi sabe barabana bazaba bagabo sibyo ngiyewe nje nsenga imana ngavuga ni imana basu zabageze nkaha nanjye ngeze ntari kuko nanjye ahanga hangi haranyuze aranchimishije wibonera ibiryo nibonera ibiryo pe kandi nabo urebye kibazo baba bafite ni imirire sabe abo bana bose mana bakeneye kurya nabana sabe urimo mukuru afite imyaka 12 uwitwa kari mukuru sibyo afite imyaka 12 ikintu nshimira imana bavuye ku muhanda ubu bari mu mago yabo sibyo bafite ibyo kurya ubu barabifite urikumva ariko wenda ntago kwanze ubu ngubungira ngo biri mu gushaka ko twe twabugura ikwezi ibizabamaza ukwezi sibyo baramamagara nyine ibyo bucyo bakeneye icyo mfite nkagikora icyo nafite ubushobozi singikore hari abantu bamfasha pe imana igi bawo umugisha sibyo bagiye banga ko mvuga amazina yabo singomba uko gufasha nubundi n'ijambo ry'Imana bavuga ngakaboko ko iburyo niba gatanze akibumoso bareta bavanga none se yo kuvuze ko wabafashije ndamaze nicapo urukumba no zindi kubavugira ubuze ni nabavugira abo bandi bazajya ku ishuri gwe nanyine nimvuze babandi bari bavuga muri commentaire ngo niki ni bararoba muri commentaire buriya rero bari yabo yarari kintu twanavugana urukumba akubundi niyo mpamvu nkunda abakire ariko mana abakire we ako mana abakire uzaba yiju kandi wo nta mukire uzajya mwiju aya bazabo ariko se batarijya mu mana nta bibazo baba bafite na satani na mutima mubi aba yari erega sabe umuntu wari sasta mu gitondo sasta ni mugoro man abakubaza abakureba nakabona wari na wava he ubusimutumwa muri Brianne wari ucapati n'ubwindazi bwo kumuhanda kwa rufa urukumva ukaza uvuga ngo nwe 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 unsakurize abanyeshuri umunani bose kuwa mbere baramanutse izina ry'Imana Brianne tanga nimero yawe hanyuma rero ejo bundi ejo bundi turi ku itariki turi ku 9 cyangwa turi ku 9 ku itariki 14 hazabiki ku itariki se Valentin ari mbigoswa ni umunsi w'abakundanye ehe uyiteguye ute Dj Pius bagasangira bakaryamana bakarongora bagaterana amada ehe niyo gahunda ku itariki 14 ubu mba mbona utuntu jingana ngo ku itariki 14 indi zaba yinjiye niba ari ngo 29 z'uko akangaye z'uko 12 Ewa azaba ari kumugurukana mubwira ati none mani mitonde ibintu ngo by'iminsi bikuru ngo by'abakundanye ubu ndimo ndibaza ndashaka kugira ngo numve ukuntu wowe witeguye Saint Valentin kandi batumbwiye ko ufite umukunzi Saint Valentin uyiteguye gute mana ko sibyo nibiki ubu ni washashanye udukadowe inde ucyanshanwa n'iki udukado udukado twiki njyewe navukiye amezi atandatu bazayime nanjye Ni nawazayiguha ariko nawe nyine niye yo kumuhonga iki kumubebeza kwe mubebeza ibiki ariko mwana je mfite ikibazo ariko mana we Saint Valentin sundi umunsi abantu bakundana bahora bafite umunsi wo gukundana n'umunsi uri munsi biriya bintu rero nihaye byo kubona ngo Saint Valentin ngururabo mana njye kuri Saint Valentin nkubita ikofi mvuge nibyo birayi nabibonye n'uwo muceri n'iyo mayoneze na ketchup ibintu byo kujya kunguruturiza ibirabo igihuru biri bumara iminsi ibiri bikayitagipfa wabiguze ibihumbi 40 30 mana uziko ari n'indabo ngo zigura ibihumbi 30 cyane hari n'ukuntu bashyiramo icupa rya champagne icupa rya ariko ndabwa byayifatika ahubwo hose byumva vuba gufata umuba w'indabyo yatukubita abona champagne nka mowe na oya reka byo bya mowe tuse n'ibiki
ubitiramo ntari bina wakirama gakaza nagamaga kese cyangwa sukangura nyine urunu rw'uru rikeri ruraho nga cyacyo kazana pe muri brakerebo indabyo zirimo rwa brakerebo yo bazishimye amana icyo koze yabari severant ariko ngiyewe nyine nabyabakunzi naniki nago nyine mfite umukunzi uzamereza ibyo bintu pe sinkwi yemereho ariko si severant ni abantu bakunda n'uso mu muntu nkunda bisanzwe nago yabima mwa akose wa mugani ntiyagukaragaga kese kandi ntago angaragaga kese koko fita bashuti banje rwose bajya bankara gutuntu twahato natwo tutubyeri rwose kuri Severant babyeyi muzanyo herereza icupa ariso ndiso nanjye mvuge tumuse wabakundanye nyine ndawizihi zwinje utazizizi iyo minsi mikuru ako birabintu nyine no ibintu byo guterana amadase ko ari byo kuri Severant baba bana bakobwa n'izina ry'Imana y'umwijuruka ikintu kimbabaza mwana naga bakobwa ajyamenya ko ari bo bantu bahangayika n'ukuri ku Imana baragutwika iyo nda jama akakobwa nabagira ingeso mbi ukajyana n'umutipe muri pull up umwana mwahuriye abantu mu gapuro muriye pull up muriye pull up birangiye munatanye murakomeje murya pull up no mu buriri urikumva murarongoranye mwese mwashyushye mwashyushye ubyutse umutera gasereri n'agasesemi ngo nga pregnant ariyo jambo rirarya mana nyagasa mwahuriye mu kirori oya muramanuka uwo muhungu uramubaza agakingirizo ugakozwa ngo ntakurera bombo mwisho tekereza ijambo rimwe ego lika store ni kuruyenzi urukumva uhitangira kumwe n'ikishuka ngo nyine ngo urabona ngo byende twakoze ngo rero byabaye ibindi bindi nkunda abahungu babyihakanira ko ati mu rugo ntago dutera inda twebwe hari umushuti wanjye se yunguye hanga ubu hari ikintu mwavugana koko ibibaho navugaga cita niwe ndi kureba manuko uri kumana ko namwe sabe abagabo mujye mushyiramo imiyaga nibuzi uko ugiye kurongora umwana w'abandi kandi ubizi ko nta gahunda umufitiye cyose utakoresha kugakingiriza kandi ngo nta ngongo rero kumanuka ngo nta bote nta kizimbabwe kizimbabwe ngo bamanukaga mu ndege yamaze sureba aba bana bavuka bamanukaga mu ndege nta nkweto bambaye aba bana bavuka nibusanga bari imihanda mani n'umubyeyi atakwitayeho nyine kuko nta n'icyo afite cyo kugura kuko yanakubyaye atabiteguye kuko yakwiye kubyaye atanabiteguye uri kumva ugasanga noneho urahobagiye mu by'ukuri mani mujye mushyiramo imiyaga agakingirizo karahari hari umunsi batakigisha agakingirizo ibyo kwibyishaho nago mwarya nk'amabombo ngo ni ikindi gakingirizo urari umuntu uri wagarikire video ahanga atego ariko reka nkubwize ukuri ubujiji buragwira uri kumva ubujiji buragwira none se kugira ngo njyewe nduhane amezi icyenda nako n'imyaka yose hari umuntu wivuga ngo engomani ngo icyenda ngo nashira ngo nzasubira nikarage n'iki n'iki ubuze umwana wavutse noneho nibwo ujya wabyumva neza ni boru ubuzanye ku isi ni brandi yawe ubuzanye uba ugomba no kwiruhana ubwo rero kandi umutipe yigaramiye mwana ari gutereta uyu ari gutereta uyu nguyu yimereye neza cyane ubuzima budakomeza yinywera na za mitsingi ngo ngo iki wowe uri muri ngam pregnant yo what I'm pregnant ni wowe ufite inda nziza muri igihugu ze ku buryo ari wowe maze nkunda ukuntu iyo bafite ubuceri usanga yayinaganitse kuri Instagram yayikoze ngo yayifashe ngo nkwe afite wayimuteye ngo nkwe uzi iyo bamaze kubyara uramubura ngaho uyu zose wa mwana ko batakimumurika byagenze bite baranze kumufa ariko buriya wagiye washyiriramo imiyaga koko nta miyaga none reka mbivuge bitewe n'ukuntu none ubu nsigaye mbona nta rukundo ngenda kubwiza kuri Sabe umaje kubona ko abantu nta rukundo bafite mu mitima yabo mani hari abantu banyanga batarambona ngewe nk'uwo ngowe nta n'ikintu namubwira usibye gahunda arayizi hano hari igishushanyo ufite urikumva gahunda arayizi ni ku isima sabe nukuri ku Imana narangije kubona ko abantu nta rukundo n'ubundi nyine bagukunda tu kubera yuko babona wenda hari impamvu niyo mpamvu nta miyaga bombo yitwe bombo igiti cyitwa igiti shokora yitwe shokora mutaka umutaka kamera ni kamera ibintu byo kujya kugoragoza ngo urabona rero ngo kubera yuko ngo hari icyo ngo ibikise nukora icyaha uzagihanirwa nukora ibyiza kandi nabwo n'ijambo ry'Imana rabivuga ibyiza n'ibibi twakoze tukiri mu isi ingororano zabyo tuzazibona tukiri hano niba Imana ibona ko ari byiza nkora ingororano mani zirahari ujya kubona ukabona umukapo umuntu agukaraza akantu mani njyewe niko mbaye cyangwa iyi noti ya 50 njyewe umva njya live njyewe
birabaza bishishurishwa bashuye utuntu twanje uzi ngiye ko mba ndiri nibereye live ngabona umuntu ankaraza kana aho karaga nk'ibihumbi ijana kuri telefone atabinkaragaza ni ibintu birenze reka zo noneho ntange nimero yawe kandi noneho nange noneho nange amahirwe sinayarya ni genyine sabe hari abapeto ufite hariya urebere hari n'abantu mva live bagahita bambwira ngo none se mani ngo Brian ngo waturemere mani nge mfite cash sabe ni gutya imana izambabarira n'imiceri umva njewe ndapfa kuba nayabonye ntarushye urumva rero nago umuntu yambwira ngo mfite ikibazo mani ngo muceho wenda tuvuge ni nk'umu DJ mugenzi wanjye ukora aba DJ babaye muri iyi minsi ntago bimeze neza ntago bimeze neza wenda ngiye mbasha kuvuga no kuba nabwira umuntu uti wandemeye akandemera ariko wenda ntabasha no kuvuga sibyo kuki se ntamuremera ariko maje kubona ko nta rukundo mani n'ubundi uramuremera ejo akaba ari uhindukira yabona akavideo ngo ufitanye bifu n'umuntu akaba ari wa mbere ugasharinga yashyushye yashyuhiranye ntamiya muruhane ibyo bibazo byanyu mubiruhane dusoza ejo bundi Brianne hari akantu wavuze mu kiganiro nanjye nkagendera igihe ibibazo byaje ujye ubireka byidagadure yewe mu minsi ishize hanyuma noneho ubicunge umunsi byagiye mu minsi ishize rwose buriya wenda uranabizi umva numvi nagize nyine akabazo numva isirarangiye nyine kakantu ko gutekereza ko ibibazo bigomba kwidagadura ndakagotwa numva nyine biranze numva nyine hari ukuntu ikintu uba ubona nyine mana ukabona n'ikintu nk'ubu waba ufite nk'iyi telefone bagahita bayikwibira hano nta ninde ufite nta n'ubukeke nanjye ariko kabazo karaje numva nyine uriheba kandi ako kabazo kambayeho n'ubundi kubera abantu nibyo nkubwira sabe ubu abantu mana yanjye cyokoze ubu none wowe kambabwiza ukuri sabe wa muntu uri kumva wicanga uri kundeba gikora buri kimwe cyose wumva wifuza mu buzima bwawe ko ntuzagikora wapfuye hari abakwanga hari n'abagukunda ntago ngiye Brianne nashimisha abantu bose sabe sindi cash sindi kofi nta nubwo mbere yo gushimisha buri wese biranjabutse mana mba numva ubugambo bwa mana sabe abantu ntago banyurwa icyo cyo nicyo mbashije kubona icyo niko uko niko bimeze hari umuntu ubona ubonye akantu keza wa akumva agomba kuba hakarwanya hari abantu bameze gutya urumva rero njye nagize akabazo numva no kwikontorora birananiye numva isiranze numva nta muntu ufite wo kubwira se ngo bigendekeye gutanga ngira inama sibyo umuntu nitabaje ni wowe nawe kukwitabaza sabe nuko nzi yuko wowe mani buriya hari ukuntu umuntu akujya buriya sureba naraguhamagaye numva byanze numva nyine ncitse intege birangiye ariko umbwira amagambo ndetse urananyibutsa yo njye mpora nivugira ayo wari utubwira uti nkwe sibyo ndangije ndicara ndatekereza ndavuga ariko ubundi ibibazo ubu nabyo birimo birangiye ibibazo byaje bigasanga nawe urajegeye nta kintu na kimwe gikunda urahamagara amayini tugasanga yashizemo narice ndavuga ni sasa rero wabibazo we ubu urandebye koko uranjegeje iminsi ibiri koko mani byarankaraze biranjegeza kurya biranga numva mutwe numva nyine isirarangiye ndangije ndavuga wabibazo ubu urandebye koko urandebye igihe maze uravuze ngo uyu munsi koko pe unkore ibintu nk'ibi kanze nanjye nkwereke widagaduye iminsi ibiri mani unkinira ibibazo biridagadura bikaza bikagukiniraho siresi zikakwica ukumva isi irarangiye ndangije nibuka ibibazo nabyo twasanze iryo jambo rihari ngo ibibazo kandi nabyo utabihaye umwanya ngo tuzanarisiga cyane rwose Brianne nzapfa iryo jambo risigaye nawe bizasigaye none se byo bizidagadura gute sabe urabireka bigakina bikikinagura iyo umajije kubona yuko rero sasa kandi iyo biri kwikina nawe ukanegekara birakunoza fresh ariko niyo ubyirengagije ukavuga ati n'ubundi nabyo byagombaga kuba byikinagura naricaye maje kwicara mu rugo ndatekereza ndavuga ni ibi bintu imana yabiremye izi mpamvu kuba uyu muntu atabigenze gutya nuko n'ubundi n'imana yari izi ko kandi kuba bingezeho byange bikunda imana ifite igisubizo cy'ukuntu igomba kubikora uko byagenda kose umva ndaje ndavuga none se ndi kukinumva nihebye ubitera pisi cyawe mu rugo mwana
None se babo mu rugo bo nibambona ni hebe. Ni ufite inchingano. Ari abapeti bakureberera bo babo bajya kwishura. None se noneho baranamamaga nyine muri byo baze ejo bundi numva umwara amamaga. Ngo twashaka kugusuza nabo ngani murako. Murakoze ari ubugana bo baba barambaze. Je nako abona gisi yarangiye. Ariko mana we. Musa ndashimira. Ngire kwiheba. Umva mana ndashimira Imana ko Imana nyine irabanzikana riba nyine ukuntu iyo urangije kumenya yuko ibintu byose biri umuteguro w'Imana ibe bibi bikugeraho inkweto zishyira hasi ugatuza birenge hasi cyangwa inda ukayobika ku isima niho wabivuze isima yego ugatuza ukavuga aterekanwa amazi y'akazu yaze bishire kandi birashira cyane gose sibyo iyo umaje kwiyakira ubundi ikintu kitugora nk'abantu ni ukwiyakira buri iyo utari yakira niyo mpamvu usanga no kubaho bikugora ariko iyo umaje kwakira ko ikintu cyabaye gifite impamvu kandi ubwo nuko nyine sabe nawo gwagiye nta kintu wakora ngo kive uhita utuze ubu yes DJ Brianne urumwe mu bantu mu motive abantu riri ya jambo nararisigaranye niyo mpamvu mu biganiro byanjye niba riri ibibazo bigomba kuza bikwidagadura gihe cyagera bigacaho nawe ugahita widagadura widagadura gutyo kugeza igihe tuzapfira biragenda ukabyina ariko nabyo bigarutse iyo rero impamvu tubabara ubushaka kurwana nabyo ushaka kubisunika wibaza impamvu byaje iyo ushaka kubyegezaho ngo ya wa bibazo we nabyo bikavuga ati ntaho tujye none se turaje we ntago maze imisi wishimye unezerwe waretse nanjye nkidagadura nakubona uri kurira ariko Brianne cyararize ni mukinseke nta mpamvu yuko iki kinenge Brianne nagombaga burari niyo urize ariko uraruhuka eh uraruhuka uraruhuka kandi muri wa mwanya uri kurira uri kumva uba wumva ko byarangiye ariko niyo ucecetse nawe burari uzibaza bije nturire cyangwa se ngo umuntu ubutura nawe birongera bikagukaragira mu wundi uri byemera bibashaka ubyereke ko noneho afande nemeye eh uremeye sawa kabengiye nawe noneho bitereka twe twimanuke reka niko bimeze reka nsoze ikiganiro kumwe na DJ Brianne nimero ye iri hano hasi nyitanze ku ngufu ntabyo wansabye nyitanze kubera ko abantu benshi bahora bayimbwa urumva nawe Brianne hari na nimero yo ku Isimbi ubu ngubu muri yagize ikibazo ntago ari ku murongo ariko nimero ya Brianne iri hano hasi umuntu ukeneye gusupportinga abana basigaye muri 20 ubwo yaca kuri Brianne nkuwashinze DJ Brianne Foundation hanyuma numukeneye ibitekerezo yanajya no kuri urwo rukuta rwa Instagram rwa Brianne Foundation akareba akaba yakandika akatwandikira yanamamagara mani ntago birenze umuntu kandi afashe uko yishoboye cyane nta byamirenge uhereye ku gicere cy'ijana kirafashe cyane rwose Brianne wakoze cyane bonne chance nuzanye gucika intege kuko hari benshi uremera hari benshi uhibyishimo hari benshi ufasha harabo bana bawe bisaba yo kubera yuko nyine nabawe tutubaze kubera Brianne bisaba ko ugomba kuba nkomeye yego ugomba guhora ukomeye n'abandi barimo baratureba nta mpamvu yo gucika intege ucitse intege none ngari kejo menya ko bizamira bizagenda neza eh buriya wakoze cyane sha mwakoze nawe bonne chance merci beaucoup nyagasana kugirire neza